Reka nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibe byiza mwebwe mwese dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi aho tugenda tubageza amakuru menshi atandukanye by'umwihariko amakuru akomeje kugenda agaruka muri equipe ya APR Football Club muri aka kanya turi kuganiraho ndetse n'aya masaha turi kugenda tuganira kuri byinshi bitandukanye amakuru y'imikino akomeje kugenda avuga muri equipe ya APR ndabizi ari kuvuga byinshi bijyanye n'isoko ry'igura n'igurishwa ni nayo mpamvu twebwe tugenda tubigarukaho birumvikana muri equipe ya APR Football Club ikigano n'abayobozi batangaza byinshi bitandukanye ku bakinnyi bazaza ndetse n'umutoza uzaza ndetse namaze no kubamenya irindi zina ry'umutoza rwose riri kuvugwa dore ko bafite liste iriho abatoza 10 ubwo mutoza nawe ndaza kumukubwira kandi nawe n'umutoza umenyereye ano marushanwa yo ku mugabane wa Afurika urumva ni ibintu byinshi tuza kuba tuganiraho ubikindi navuga this time ubwo birumvikana ni ku mutoza wundi uri kuvugwa ukomeye cyane tuza kugarukaho ubundi nkakubwira byinshi bitandukanye nkakubwira makuru menshi kuri uwo mutoza nawe nkabiguhereza so ubwo turagaruka kubijyanye na equipe ya APR Football Club abakinnyi bayo bamaze kuba bava mu myitozo ku buryo abakibwo navuga abakinnyi batigeze bahamagarwa bahamagaye muri equipe y'igihugu ariko niba making a final squad cyangwa se bagiye muri liste ya nyuma ijya muri Madagascar ho uyu munsi ku mugoroba bari gukora imyitozo n'ubundi bitegura umukino uri ku munsi wo kuwa gatanu equipe ya Botswana birumvikana ni ibintu byinshi bitandukanye ndetse n'amakuru menshi akomeje kugenda agaruka muri equipe ya APR ibyo byose rero amakuru ku bakinnyi bagarutse imyitozo imeze ite imyitegura imeze ite n'ubundi hari gutegurwa iki muri equipe ya APR ibyo byose ndabikubwira umukino wa gishuti nawo ndawukubwira ibyo byose nibyo uzakurikira kuri Sports and ATV hamwe nange Janvier Mukama kanda subscribe kuri utarayikanda ukande like share na comment kuri wabikoze mbere ugakanda subscribe ibitekerezo byanyu bikenewe rega guys mbadi kuganira namwe ntago mbadi kwivugisha so niyo mpamvu nakoze ikiganiro nkatera yamba abantu benshi batandukanye tubana muri group ya Sports and ATV family abantu nk'abafaziri baza wadi nabandi batandukanye ngende masuzu ubwo umuntu tabana ubwo anyihanganire ntago nza kubyumva neza cyane ubwo ari Zawad hari abitwa ba Joy hari ba Janine hari aba ni hari ba Niyonzima hari ba Emmy abo bose tugenda tubana muri sports muri group ya sports na TV bankotanye mwese ndabasuje mbabwira ni mukomeza mugubwe neza basaba Fazil Rahulie mwese ndababwira ni aho muri nizere ko mukomeje kugenda mugubwa neza gatanu kuri gatanu ndetse n'ibyo byose bigenda biba uburyohe ubwo ibintu byose abantu mukomeza kugenda mubimbaza mwumve ko group link nashyize muri description abantu murebe description niyo muza gusanga link y'abantu bashaka kujoininga group ya Sports and ATV family nshaka abantu benshi muza tukagira byinshi bibaho tugenda tuganira kuri sport muri rusange tuvuye kuri ibyo ngibyo munyemere duhite dutangira muri equipe ya APR Football Club ku munsi w'ejo masaha nimugoroba nibwo imyitozo yasubukuraga kuri equipe ya APR Football Club abakinnyi bitegura byo gushamba bitegura n'ubundi igaruka rya championnat ubwo ni abakinnyi ubwo nabakinnyi batari mu equipe y'igihugu abakinnyi batamagiye mu equipe y'igihugu ibyabo birumvikana ubwo harimo abakinnyi batandukanye barimo ba bambao mabose bakoze imyitozo ndetse n'abandi bari bafite ibibazo by'imvune ariko ibibazo by'imvune bidakaze ubwo byumvikana neza ko ari ibintu bigiye bishimishije ubwo ni abakinnyi barimo kwitonda Rebecca Ramadan n'ibizi abakinnyi barimo abo bose barimo baruboneka Jean Bosco abakinnyi bose ba Stray Sanda barari batade Ruanga ba Kategaya bose ba Procide ba Danindi Kumana anyway Danindi Kumana nabaje kuga abantu benshi barambiye bati Danindi Kumana numwe mu bakinnyi beza numwe mu bakinnyi bakomeye cyane bari hari mu gihugu cy'u Burundi benshi naganye n'umunyamakuru mu gihugu cy'u Burundi rambaza ati ubundi Danindi Kumana byapfiriye hehe ko yari umukinnyi mwiza muri equipe ya Rukinzo ndetse bari bamwiteze ibitangaza ngiyageza no kubabaza ku kijyanye n'ibyangombwa bye nawe anyemerera neza ko federasiyo y'u Burundi yabyimanye ubu ngo bari gukina nk'umunyamahanga abantu bemenye n'impamvu Danindi Kumana adakina abantu benshi barayibazaga bakavuga bati Danindi Kumana ntakina ariko
guys mwibuke abanyamahanga bigenda gute ariko no bundi still then kumana gakwiye kuba akina ubwo rero abakinnyi ba Ramadan ba Baka ndetse na kwinana na Ruboneka bagarutse mu myitozo byumvikane ko APR Football Club yatanze abakinnyi batandatu muri equipe y'igihugu aribo bakinnyi batanu ngira ngo niwe yatanze muri equipe y'igihugu niwe bagomba rwose kuba bagenda bari hari muri Mozambique muri Madagascar no bone nibo bari gukora imyitozo ndetse ne wa make in the final squad ubwo ikindi we natubivaho tugenda nuko ubuyobozi bwa equipe APR Football Club this time bagahana bwo bwanyomoje amakuru avuga ko Kristo yishimwe azerekeza muri equipe ya Azam Football Club muri Tanzania ubuyobozi bwa bine bwa bihakanye buvuga ko ibyo ngibyo butabizi ndetse na namakuru bubifiteho ndetse bibaye bishoboka ko Azam yaba ishaka umukinnyi ntago yavugana na equipe ya APR kuko umukinnyi azarangiza amasezerano muri uku kwezi kwa gatandatu ubwo nisama nkuko nigeze kubibabwira abantu tujye tubana hano nibyo ari je abenshi baba babiza ariko ni ngombwa ko umuntu abibibotsa contrat professionnel y'umukinnyi cyangwa se umutoza irangirana n'ukwezi kwa gatandatu baba nubwo ngo yasinye contract y'imyaka ini irangira na kontara irangira ku itariki 31 z'ukwezi kwa gatandatu nibwo amasezerano y'umukinnyi cyangwa se contrat professionnel y'umukinnyi irangira Cristiano rero ku munsi w'ejo nibwo asotse inkuru zivuga ko uyu mugabo Cristiano ashobora kwekirwa imyaka 25 ashobora kujya muri equipe ya Azam Football Club muri Tanzania ndetse hari n'abantu benshi ngo bazaza kuganira Cristiano mu minsi iri imbere ndetse no gukurikirana imikino ya nyuma equipe ya APR bareba ubushobozi bwa Cristiano ndetse banashakamo n'abandi bakinnyi by'umwihariko abakinnyi bogarira ku ruhande rwa Azam Football Club Azam yagerageje gushaka Salomon Binjemisanga abisanga Arshot yakoze deal kera ubwo nina ko nandi makipe atandukanye yo muri Tanzania bagenda ashaka ba myugariro so ikintu gya rero nakubwira this time nuko muri ba myugariro ni Kristo uri kuvuga kuzagera ndetse na Mborenga Fitina acyatoza nandi makuru ari kunza kubabwira mu kiganiro gitatu zahurana kubyayi na Ruboneka nabandi bakinnyi batandukanye bashobora kuba muri equipe ya APR berekeza mu mukeba ibyo byose muraza kumenya ukuri kwabyo ariko munyemerere tujye kumutoza tumaze iminsi tuvuga Julien Chevalier ndetse na Julien Chevalier nge naramuvuze kera mu kwezi kwa 11 nibwo navuze ko Julien Chevalier ari umwe mu batoza bahabwa amahirwe gusinyisha gusimbura uwitwa Thierry Christophe Froger ndetse ubuyobozi bwa APR imbere yo gushyiraho Froger bwaramugandije biganiro nibyagera neza kubera ko bashakaga umutozo bashakaga Gatari yaje iwe Miodrag Gradrovic wari kuzana na Moze Petrovic nyuma koko zimanuka ntiyaza bwahise bwihutira gushaka umutoza bakubise kuri Julien Chevalier basanga ibiganiro biri complicated bahitamo kuzana Thierry Froger wari umaze gutandukana na ekipe Arta Solar 7 yo muri Djibouti kuzana uyu mugabo n'ubundi ntabwo navuga ngo bijyari igitekerezo ekipe APR Football Club by'igihe kirekire niwe mutoza wari uhari muri ako kanya byashokaga ko ndetse wanahise wumvikana na ekipe APR bitagoranye ko bagiye mu biganiro na Julien Chevalier biragorana APR avuga iti rero igihe kiri kudusiga barafite kampeni yo gutangira Champions League bakina na Gaditka ndetse bashaka no gukora ekipe vuba kugira ngo bayihuze n'umutoza umutoza atangire applique ibintu bye ibiganiro na Julien Chevalier biragorana bahitamo kuzana Thierry Froger wari uri free udafite ekipe this time ubuyobozi bwa ekipe APR Football Club bagatangiye guhakana ko umutoza Julien Chevalier ari no kuri liste yabo bafite liste iriho abatoza 10 nkuko tubikesha Radio Rwanda bavuga ko noneho atari kampara ko ekipe ijya gushaka umutoza uhanze umugabane wa Afrika agomba kuba ashobora kuba umunyafurika cyangwa se akaba umunyaburayi ngo byumvikane ko hari imiryango ikinguye ku barabo ku banyafurika African Noir ndetse no ku bandi batandukanye ariko byumvikane ko uwaba ari umunyafurika Noir cyangwa se umutoza w'umunyafurika utari umuzungu agomba kuba ari umutoza ufite CV yego ntiwabona ntabwo wabona witwa Ruan Mokwena wa Mamelodi Sundowns ntabwo wabona Maswanganyi wa GS Galaxy wa TS wa Jwaneng Galaxy ntabwo wabona abandi bakicokora abantu barabo batandukanye ubwo amazina menshi abagenda avugwa anytime ahantu hose ibintu bigenda bivuga amaspekulasiyo ntiyabura
ndetse ubuyobozi bw'ikipe ya APR bwiyemeje ko mu kwezi kwa gatanu bizagera umutoza yaramaze no kuza ndetse baranoroganije ibijyanye n'imigure ndetse no kuroganiza no gutegura ikipe y'umwaka utaka kuko ikipe ya APR ifite intego yo gukora pre-season n'amakipe y'ibigugu akomeye cyane ku mugabane wa Afurika birumvikana bigakubitana bamo umubano w'umutoza wa ubuyobozi bw'ikipe APR ndetse n'ubuyobozi bwa Young Africans birumvikana ngo abure umukino wa gicu cyangwa se friendly game n'iyo mikino ari ubuyobozi bifitanye umubano mwiza cyangwa se ikipe APR ifitanye imikoranire myiza cyane ndetse n'umubano mwiza hagati yayo na FARB ikira mu mangwe ndore ko zose ari ikipe za gisirikare cyo giye umukino agishuti nago hagorana kare FARB n'imwe mu makipe akomeye kugeza kuri umuntu niyo yoboye urutonde rwa champion muri ikipe muri champion ya Morocco Botola League barushara Jacques Casablanca ibakurikiye amanota 4 ikindi navuga kubijyanye n'umutoza ubwo ndaje Julien Chivalry ubwo yavuyeho mutoza waramwigarama ariko nowe ntago bikweho ko bwamuganirije nowe ntago bajye bemera transfer irangira nuko wakumba Eldinho Mokono twababwiye nimugoroba ko yanze kwemera ko hari ibiganiro ajyanye na ekipe ya APR yanze kubyemera nuko wakumva uwitwa nabangaba ba Henry Musanga nabo batabyemera neza ndetse bivugwa ko bigeze ku kigero cya 90% ngo tubigeshe rugaruje igana avuga ko Eldinho Mokono ashobora kujya muri ekipe ya APR nka nimero 10 ndetse na Henry Musanga akaza nka nimero 6 kuva na kera ekipe ya APR nagari kenshi yagiye uhirwa n'abakinnyi b'abarundi ariko aba yagiye igura bagiye bayihura aribo bandi kumana bandi kumana Seremani ba Papi Fati abantu barabibuka urumva ni ibintu byari bimeze neza cyane mu bigendanye nabo bakinnyi sasa umutoza rero uri kuvugwa wundi ku mazina ndi kugenda mbona n'umutoza bita nyemerere murebe neza atoza ekipe FC Nouadhibou yo muri Mauritania n'umunye Espagne ndebe ni imyaka kuko APR ntizashaka umutoza uri munsi y'imyaka 50 uri hejuru y'imyaka 60 uyu munye kandebe mutoza Aritzi Lopez Garay abantu izina mwaryumvishe Aritz Lopez de Galais kabaru mutoza wa FC Nouadhibou yo muri Mauritania ejo wundi rwose ni ekipe iri gukora ibintu by'ibitangaza uyu mugabo afite imyaka 43 yavutse muri ubwo ni 44 yavutse mu gihe cy'u 1980 akunda gukina systeme ya 4-2-3-1 muri Champions League ikinnyemo imikino 10 atsinda 6 anganya 3 atsindwa 4 birumvikana ko ari umutoza navuga ko afite statistique nziza yatoje ekipe ya Albacete yo muri Espagne mu kicoro cya kabiri azone ekipe twa CD Tenerife ndetse ubu ngo bari gutoza ekipe ya FC Nouadhibou akaba bijyanye n'imikinire ya kinye mu makipe akomeye yakiniye se ndabona mu makipe akomeye yakiniye ni Sporting Dijon yakiniye za Celta Vigo naho yagiye akina ubwo nibyo umwita Aritz Lopez Garay nawe numwe mu batoza bari kuri liste y'abatoza 10 ekipe ya APR Football Club ishaka kuzakuramo umutoza reka mbabwiye nimukomeze mugire ibihe byita tuze guraho mu yandi makuru yacu atatu turebera hamwe byinshi bitandukanye ndetse n'andi makuru menshi abagezweho muri ekipe ya Nyamukanagera mu kibuga kikasa imitutu mukomeze mugire ibihe byiza mukana subscribe like share na comment ubundi byose bikaba ari uburyohe.